Yego, banyapolitike banjye mwese, satellite twazishinze, twazitungereje aho muri Gabo. Muri Gabo, Omar Bongo ngo abaye amateka, ayo yakoze ngo arahagije, ngo hamuvukiyeho amashasha atari yiteze, atakekaga mu buzima bwe. Abari aho muri Gabo, muri Gabo, murebe neza, mwitegereze kuri satellite za Ruda, abegereye Gabo ko bimeze hariya muri perezidanse Gabo hose, murebe, mujagajage, murebe inyuma, murebe uko byifashe, murebe n'imbere, murebe ruguru, murebe no hepfo uko bihagaze, murebe kuri code zanyu zo kuri satellite za Ruda uko byifashe muri Gabo. Bityo rero ibintu byahindutse muri Gabo, byahindutse. Mwumvisha akamo ejo bundi mperuka gutera k'abanyabitugu, ko n'abagundira ubutegetsi, ko ari bo bateza imbere ifumbire, ni nabo baba ifumbire ry'amakudeta muri Afurika. Noneho kudeta muri Gabo, kudeta muri Gabo, kuri satellite za Ruda, murebe bariya abagabo batanu bahagaze imbere, murebe ku rukuta rwa kabiri hari abantu 20, murebe ku rukuta rwa gatatu inyuma ahagaze 50, noneho murebe ruriya rwo hirya hari abantu 100, noneho murebe ruriya rw'inyuma hirya yazo urugose izo nziga zose bagera kuri 600. Satellite ya Ruda irahabebereye, twatungereye muri Gabo. Gabo ingoma zahinduye imirisho, urutinze kera ruhinyuza intwari. Gabo, Omar Bongo, Omar Bongo aciyeho ngo bye bye nyakatsi, leta ngo arayiretse, ngo yemeye icyaha ko yatinze ku butegetsi, aragundira, arakandamiza, atindaho abaho, yigira intwari. Urutinze kera ruhinyuza intwari, ruramuhinyuje. Bityo rero namwe abari aho Gabo, Gabo, ariko katubanze twakire uwo muri Malawi. Muri Malawi ngo barabahungeta, ngo barabahungeta cyane. Nurangiza ukutubwira ibya Malawi, uburyo abaturage b'Abanyarwanda, impunzi n'abandi bose baba muri Malawi bahungetwamo, nurangiza kubitubwira uhita usota kuri izo code zawe zo kuri satellite, ukore kwa kundi, nihaza umutuku uhita ushyiramo igikumwe cyawe, harahita haza ubururu. Amakuru noneho urahita tuyahanahana kugera aho angeraho, agera no ku Baruda bose n'Abarudakazi ku isi yose. Yego, bimeze bite aho muri Malawi? Tubwire ihungetwa rya kiremwamuntu rikorerwa Abanyarwanda, bimeze bite n'Abanyarwandakazi n'abana b'Abanyarwanda? Muzehe, ni amahoro? Yego, i Kigali turahari, turahabaye. I Malawi mumeze mute? Mumerewe mute aho ngaho? Amakuru yanyu? Amakuru araringaniye, keretse ayanyu aho muri Malawi. Yewe, natwe turi aho. Yego, byifashe bite? Byifashe bite? Duha amakuru atariho ivumbi, atariho umukungugu, isi yose irahita yamenya. Ubu muregeye kuri satellite za Ruda, abafite amacode ya Ruda bose barimo kutwumva live. Ye, turi hano muri Malawi, barimo Barimo muri Malawi, barimo kubakora iki? Kubahungeta? Kuduhungeta kabisa. Pole, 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 mwihangane, mwihangane. Ariko ukomoze ku ma nurangiza ukomoze no ku makuru yo kwa Omar Bongo muri hariya mu gihugu cye, utubwire ibiri biriyo. Banza ariko usoza ayo ngayo yawe aho muri Malawi, byifashe bite? Turimo guhungetwa, reka reka reka, imitungo twari dufite barayitwambuye. Leta yarayisubije rwose. Reka, abanyagihugu badushoye abanyagihugu. Tekereza. Abanyagihugu mbese babaye abanzi bacu cyane. Tekereza. Mbese impunzi ziri hano zirimo guhungetwa cyane bikomeye, ni ukudusengera muzehe. Yego, amasengesho hafi. Dushaka imipaka muri Afurika ivemo, Abanyafurika bajye batura aho bashaka muri Afurika hose. U Rwanda rube umurwa mukuru wa Afurika, imipaka yose ivemo mu bihugu 55, n'ayo makudeta arangire, n'izo ntwaro zazaga ku mugabane wa Afurika zahitanaga Abanyafurika zose ziteshwa agaciro, izo ntambara zose z'urudacya zirangire, n'amakudeta arangire muri Afurika, dushinge Leta Zunze Ubumwe za Afurika kabiri. Komeza, komeza aho muri Malawi, utubwire ibyaho. Dusengere kabisa. Yego. Dusengere kabisa, Imana idufashe kabisa. Imana ntirya ruswa, ntigira cyene wabo cyangwa kuzi kana ka mama kana ka data. Iraza kubarengera, iturengera Abanyarwanda aho tuva tukagera ku isi yose. Ni amahoro imuhira se? Kanombe, Kigali, mu Rwanda tumeze neza rwose, ni amahoro. Muri headquarters z'Abaruda twashinze antene ndende kuri satellite za Ruda, niyo mpamvu zidushoboresheje kuvugana namwe abari aho muri Malawi. Natwe turi aho nuko nuko. Mukomere. Si ibyo muri Gabo se? Gabo bite? Wumvise ibyo muri Gabo se? Yego, bimeze bite? Wumvise ibyo muri Gabo se? Ehe. Ngo ururwanywe kera ruhinyuza intwari. Yego. Mari Bongo bamushyize hasi kabisa. Sawa, ayo makuru arazigamiwe, ahwanye n'ari kuri satellite za Ruda. Bamushize hasi Omari Bongo aho ngaho muri Gabo. Yego, Generali Majoro Mugisha Franka, aho uhagaze kuri satellite bimeze bite muri Gabo? Omari Bongo bimeze bite ku rubuga rwa politike? Nirwo turiho, urubuga rwa politike byifashe bite? Byifashe bite aho ngaho? Bimeze bite, bimeze bite ku rubuga rwa politike, ku rubuga rwa politike muri Afurika, East African Community? Ingoma zahinduye imirisho muri SADC hose, Afurika. Kudeta ejo bundi nazivuzeho, hahumuye kudeta aho ngaho yakozwe. Bavandimwe muri ku rubuga hari Ku rubuga rwa politike hari amakuru ushaka kutugezaho? Amakuru avuga yuko muri Gabo hakozwe kudeta. Mutumenyeshe nimba hari uyafite. Abantu muri Gabo mutubwire, muri Gabo habaye kudeta kano kanya uyu munsi? Yego, nimba nawe uyumvishe, ubu turi mu ikusanyamakuru, amakuru atariho umukungugu, turaje yose amenyekane mu minota mike cyane. Satellite twazitungereyeyo, turimo kureba ibiri kuhabera. Murakoze cyane abadukurikiye.